Urabizi mwana, ibintu byanze, byongeye byanze. Urabizi ko nyine Olivier, urabizi mwana, igiye kwibana jyenyine, nta mugore, nta mwana, nta mukozi, ibintu birandambira. Ubwo nugiye kwipasa muremure. Ngende shaka umukozi, sibyo? Njya dodo igeretse no kumushogoro, ariko reka nkubwire, njye ntabwo ibiryo byo gutunga umukozi nabibona n'amafaranga noneho. None waza kwipasha muremure. Aya, reka nkubwire. Urarisha dodo, ukazirisha rucakara, ukazifatisha umutsima w'amasaka, ayo macongo dore zaheranye, washaka umukozi. Ariko mwana, ubwo se nawe icongo yanjye uri kuyisebya, ariko nuko imbeba nyine zayiriye, ariko ntacyo. Wakomeje ukiberaho wenyine, umukozi utaza Umva se, kumushora. Ndaza nkasanga uko nasize inzu niko imeze, buri gikombe hari aho nasize ya mbeba niho ikiri none. Kugira ngo ube wenyine, nta n'imbeba ziba. Imbeba zo ntabwo tuzabura, ahubwo rero nta hantu wabonera umukozi. None wazamubaza uwo mukozi ari hepfo, ko hari ahantu nari mbazi. Umukozi? Eh. Apu, ubwo ibintu biri mu buryo noneho, ngera icyo nshaka ni umukozi. Uraje ujya umugaburira rucakara zonyine, n'inkweto zahengamye utamugurira inkweto, utamumenyera isabune, utamumenyera amazi. Umva se, reka nkubwire, hari igihe nanjye rucakara najya nyibona rero, noneho njye nkarya rimwe mu cyumweru. None waretse kwipasha muremure, musabe mutoya. Kwibana nanjye byancanze rero, ndasiga igikombe hariya nkasanga niho kiri, isafiriya nkasanga niho, nta mwana, nta mugore, nta kintu si. Basi ariko umukozi, sibyo, agiye azi amusiga hariya ku rugo, najya nawe nkavuga ati basi noneho wa mukozi ndamuhasanga, wenda nkasanga nibura ako kabice karana twa dodo yagize yadukaranze, ariko Nta n'imbeba ufite ku buryo wahirika n'icyo gikombe, uribana gusa. Umva, reka nkubwire, nimba batekereza ko kubera inzara, kubera ko mu rugo kubera icyo kurya, zaraje zirasaka zirabura. Erega Reba. imbeba Reba, ariko ahantu mwana, reka mbanza imbeba nkwereke. ntabwo yahaba rwose. Reba, reba. N'igishushi Reba. cyawe wagira ngo nimo zibera mu ndimi zawe. Inuka kuba iyo kavuga, ariko mwana, iyi ngiyi niyo nsiga njyana ku kazi nyine. Wagira ngo ni ikiraro cyazo atwerekeze rero. Noneho sibyo? Eh. Reka nkubwire, nkomeze nshaka umukozi, sibyo? Reka twerekeze tujye Ahubwo kureba aho bari. Uzaza umuhemba iki? Ibijyanye n'amafaranga se? Ushaka kugira ngo azantere ingaro? Reka nkubwire, umukozi se zajya kwera n'ibiryo ntarya rimwe gatandatu, rimwe ku munsi. Ntabwo ari intura umusore muto, ntabwo ari intura, ashaka n'amafaranga yo gufashisha ababyeyi be, aho igihe baba bameze nabi. Amafaranga se shahu, ndeba byabaye None ikibazo. dore uririra za rucakara nazo wagiye gusaba ngo se uwo mukozi wowe urashaka kumutuma neza ingaro. Reka nze nkubwire, sibyo? Reka nze nkubwire, wowe cyakira umukozi, byo kumuhemba n'ibyo kurya tuzabidiringa yahageze. Twerekeze njye kujya. Ahubwo reka nze tube dukomeje twigendere. Bimeze bite se? Mbona si impfundiko zaje, noneho nkaba nakuba ndeba silipa zarakubanye, wenda nkakumenya bimeze ute? Nzamuka imisozi, ndi kuhagera nyine, hari ingurube, imbeba, byose ndayo. Ngo ni imbeba? Eh, sérieux se? Uriya mukozi nako, uriya muntu rwose maze kumurambirwa, yajya agiye kumpa 20,000, ariko none ko amaze imyaka kugira ngo dukoze harabuze, ngo ni ukugira ngo nahira neza, nahiramo dodo, tukazirisha ubugari nyine, nta kundi. Nase mana, amahombo ntabibaye? Aho mubiri yo uko nyine ngo nanze kubiteza. Kugira ngo mbeho icyo nakwinjira amahombo. Bosi wanjye amemba neza. Uguhemba neza gute se mwana? Wandangiye nanjye nakubiswe, nanjye ko nakubiswe mwana, wandangiye nkaho najya kwibera, niyo bajya bampemba basi 10,000 ku kwezi, ako nyine ndya neza. Gushakira pe. Wandangiye se? Nari ngiye Si ibyo kureba. nambaye se? Cyangwa nyine wegere mundebere, turaza guhura mu kanya tuze twongere. Nanjye hariya kugura inyama. Za bosi wawe? Namubona. Hari igihe mwahura amafaranga. Buriya rero biriya nakubwiraga byo kunshakira umukozi. Ndaje ndamukugezaho. Yeee. Ndabizi ko atari hanini cyane, ntabwo. Ubwo ntacyo, ukambanza mfunga iyi nuza nyine n'ubundi. Mfungiye samaki yawe cyane, naza kukunyuzamo ibyo nabizi. Umukozi se? Ari buze ko kwanga ku kazi kawe. Ntabwo yabyanga. Ugenda uzamwisha inzara urebe. Yabyo. Azajya Yabyanga ari maze wese. tugere, tugiye kugerayo turebe ko. Eee. Turebe bakunda kuba bari inaha ngaha bakajya cyane. Karama. Ya, umuhungu. Sarama. Uyu ni wa muniga wacu mwana, umwe twakoranaga. Mwari muziranye? Imana igihe kiragenda. Ikidedemani kiragenda, gifite n'amaguru atatu. Ubu ngubu cyavuye kuri abiri, gisigaye kiri atatu. Yego. Hey, reka nkubwire sasa rero, urabizi kera twari niga, twaratigitanye byataye. Ndabizi ibyo cyane rwose. Sibyo? Sibyo, umbwire. Eha, urabona noneho ku ikeci isigaye mbayeho, sibyo? Eh, ukoreho wumve. Biragaragara ko ari ikiyedandagaza. Aha, ubwo rero sasa reka nze nkubwire, nashakaga umukozi wamumbonera. Cyane, namukubonera, n'ubundi yari agiye kuragira imbeba. Umukozi yari agiye kuragira imbeba? Apu, iwanjye nta mbeba zibayo kubera inzara, zaragiye zarahunze, sibyo? Ahubwo uwo nguwo rero. Uwo mukozi azajya iki? Urabizi njya rimwe mu cyumweru, aho nkarya umushogoro ugeretse kuri dodo, urumva, cyangwa ku mateke. Ubwo rero rimwe twajya tuzisangira. None se ntacyo, reka nkubwire, ngiye guhindura ibiryo kugira ngo atazicwa n'inzara, sibyo? Dodo za buri munsi, za ndwara zitwa macinya, kuko nyine tuzajya tujya kwa muganga buri munsi, za zitwa macinya ntabwo zizabaho. Ese ibyo umubwiriza n'undi Jonathan Muhungu. yasigaga avuye Mwari murimo kuzihara. muranye na tore, nari nsanzwe mwari musanzwe muziranye. Nyine uyu mupire, urumva, twakoranye ahantu mu No kiyede. Kuba udafite phone sha. Twakoranye ahantu mu kiyede. Kuko nyine ntayo. Yari ikiyede se, yari umufundi? Uyu nguyu nyine twese turi abafundi. Uyu rero Abigikwa niwe kigeraho. uyu nguyu se. Cyangwa ahereza itafari rya mbere. Wapahagarara ku itafari rya mbere, bagashyiraho n'isekuru. Uzahirima sha. Ubundi agahagarara. Uzahirima. Ubwo rero. Jya kazi ndakamenyereye, n'ubundi nagiye kubona umugozi umemba Ngo neza. ni wa mukozi. Ubwo uwo mukozi uragiye imbeba, uraza kumushyika ute? Ahubwo reka Ntabwo nkwereke. namubura. Ubwo shyiraho imbwa n'abahinzi. Iraseyo, wowe umushyitsi umubwira aza hano. Yanyagiye. Utamubwira. Aka kanya, ubu. Aka kanya, ubu. Ubu. Usanga hano. Wowe nyaruka gusa. Uramenye utaza kujya muri kiriya kiyede cyawe uhita kubona. Wewe ubu ngubu genda, mutegereje. Maze Duhita gutera tugenda. imbere. Nagakijyamo buri gihe. Iyi plate yawe ni itafari ryayikubise? Wapi, ntabwo ari itafari, ni imbeba mwana, kubera inzara. Ufite imbeba zo mu rugo zitakirya nazo. Cyangwa niho uzororera? Zarahunze kubera inzara ahubwo sibyo, wowe ngewe tugiye kuba turi aha ngaha, sibyo? N'uyu muniga wanjye nawe yari ari mu kazi vuba. Umushyi. Ahubwo se ni umukozi ajya ansigarira ku rugo. Isawa, ngo nizere ko ari isegonda rimwe. Isegonda rimwe. Ntutubeshye. Urabizi ko ngira gahunda. Oya, nyaruka. Aya, ndabizi ugira gahunda, ntabwo ari gahunda, nta gahunda watabuka sha. Mbona wajyana umutekamutwe. Buriya kandi amuzi, ntabwo ari umutekamitwe n'ubundi tugisaba. Uramwizeye? Noneho mwanyinaga mwari musanzwe muziranye? Ujya uriya rero, ahubwo ntabwo nzi ko numvaga yarapfuye igihe. Utagira phone kwawe kw'abafundi. Oya, ahubwo yaraziyereye mu ruzi byumva ko nzi ngo. Niyo mpamvu abafundi bo mu cyaro mubabaje. Niyo Ni ahantu babahamagara, nta phone mugira nta. Niyo mpamvu tubona bagufi, niyo mpamvu. Niyo mpamvu batagira. Babaye. Gusa ko mbona ugenda kandi boss ari uyu nguyu. Uyu ni wa mwana waruzanye se? Uyu ni wandi nari nkuzi. Mubwire nyine ko ukuntu nzajya ndya, ukuntu ndya ikibi kini. Arya neza, ndabizi rwose, ahubwo mvana ahantu habi, ahubwo arya neza biragaragara. Biragaragara rata, ubu ni umukozi rata, zishyiraho cyane zima, ubu ni umukozi nenya nabose. Niwe boss, icara, uri umukozi mugenzi wanjye, niwe boss none se. Ariko ikibazo, arya dodo zigeretse ku bijumba cyangwa se ku mateke. Nyuma naho ngiye, naho mvuye, naho ngiye. Ariko rata, ariko ubizi ko bambwiye amakuru y'uko dodo waryaga, urumva, uziga kuzihahira no kuzisoroma mu gishanga, ariko noneho inzara turwara za macinya na za diyare. Ahubwo se we mbwira umushahara rero tugiye twumvikana. Umushahara rero, ndetse noneho Ibihumbi igice. Ibihumbi zishaka ko bizi, turahari nkorera leta njyewe. Akabakire b'iki gihe igiceri cy'ijana mu minsi umwe. Umva, dodo buri munsi, buri munsi, buri munsi, noneho byarimo tuguhindura ibijumba none umva, tuzajya turya ibijumba biduhindura. Mwana, we ko mbwiye ngo nzanye ku boss muzima. Ariko nanjye yaransabye umukozi, noneho kuva tugikorana mu kiyede. Bacuramye kubera dodo. Ntacyo, ubwo nzigende ndembe, none turahindura nitugera aho. Urahenda, ugahenga. Ahubwo njyewe mbwira iby'imirire niyo amafaranga wayareke, numva ntarimo n'ubu. Ah, imirire rero, tuzaturya ibijumba ku wa mbere, ku wa kabiri tubihate, ku wa gatatu biteke bitaronze, kugira ngo nyine tujye duhindura gutyo n'imyumbati imvange. Uzajya uba wahinduye mbere. Ubu nahinduye, sibyo? Rero ubu wenda byaba bivamo neza. Byavamo. Rero. Muhoza. Ya. Kuzana ya pantaro yanjye yanasize hirya. Ya nkweto ariko Nizima uko cyangwa nuguye. cyaracikaguritse? Ikibazo atabona mu kibuno niyo katamutsemo. Apu, ibyo biroroshye, umuhungu namubonye. Noneho nyaru Niyo ngarukirayo. Nyaruka we, nyaruka. Imiryango yo kuzajya uniza. Uko wenda uzajya unakiniza, njye gira iki ijyane mu kazi.